ndabasuje mwebwe mukurikiranye ikiganiro cyacu hano turi kuri airport ikibuga hari hakurya British irimo iraroringa ngiyo Boeing 737 yafashe ikirere yae ari Boeing 737 taking off either igiye Durban cyangwa igiye Johannesburg emwe mugifungura urubuga tubahaye ikaze ndabashuje mwiriweho neza turi hano iruhande rwa runway hari n'indege irimo kuza hariya hirya nimara kugeraho tuyireba neza turababwira iyo ariyo hari indi ndege nto ije hano Piper ndege y'abanyeshuri bagiye gukora ground round first checks ZSJNN Juliet November November Zulu Sierra Juliet November November a Piper hano rero hari n'indege imaze kurendinga airlink embraer ingiriye hakurya tugiye kuza dusanga hano Hano hari activity nyinshi hari Piper iri hano iruhande rwanjye hanyuma na iriya ndege irimo gutaxinga irimo kuza Zulu Sierra Oscar Uniform indi nyuguti ya nyuma ntabwo ndimo kuyireba neza iriya igiye ku floating rero bivutse ko turi ahangaha kuri airport waje iki itimu ya Technical TV iri hano turimo turabakorera ibiganiro turi hano iruhande rw'ikibuga hari n'indege nanone ije reka tube tubasangiza amakuru ya Piper uko bimeze Zulu Sierra Juliet November November iri hano ni Piper mukanya ndege yindi nini irimo kuza hariya mu kirere reka nze turebe iyo ari yo
murayireba ngiriya landing lights nibiki hariya irimo iraza cyeka murimo muyireba ngiyo ni Boeing 737 ndewe ku mababa yayo yari British so iraje nayo ngiyo giye ku landing aho ngaho hirya rwose hejuru azira ndege zindi ngiyo giye gutachinga down touching down hirya ngiyo irimo iraroringa imaze kugera ku kibuga British Airways 737 737 ngiyo igiye gusohokera aha ngaha imbere yanjye rwose neza kuko already amaze guslowinga down abrekinze agiye gukata rero atangiye gutaxinga ajya kuri boarding hariya kuri ntuza kuri muri parking exactly nkuko nabivuze ajya gukatira hariya bibutse ko turi aha ngaha kuri Cape Town International Airport iruhande rwa runway Technicon TV irahababereye niho turimo kubagezaho amakuru turi imbere yanjye murabona British Airways Boeing 737 niyo imaze kurendinga mu kanya ndabaha registration yayo mu kanya icyo bita turn number ndabaha turn number nona mu kanya rwose nimara kugera hano imbere yanjye Seven three seven. We are taxiing in British Airways. I won 737. Zulu Sierra. Zulu Whiskey Yankee. Niyo imaze kugera hano. British Airways. Boeing 737 800 and imaze kubano irimo iragenda igiye muri parking igiye gutaxinga rengi iragiye duty free irimo iratakisinga yerekeza kuri parking hariya muri parking bay irimo iragana kuri za parking bay hariya hirya hari akandi kadege gatoya narimo kubona ubwoko bwayo kaje kugwa nako mu kanya ndabagezaho ubwoko bwayo nayo mbibutse ko ngaha turi kuri Cape Town International Airport kandi ndabashima ko mukurikiye mukomeje kudukurikira ku biganiro byacu iyi ni Technicon TV turi hano turabashimiye ko mukomeje kwitabira ibiganiro byacu muduhe comment kandi mukore subscribe kugira ngo dukomeze kubagezaho ibiganiro byacu dukora buri munsi bijye bibageraho mu ba mbere dore ngiyo iyo ndege ni aga fix wing gatoya kamaze kare hafi kujya ku landinga ni nkingi iri hano hepfo piper nayo ndabona igiye gutaxinga ni ndege ntoya nayo ngiyo lache canary piper kumera kimwe au double check ngiyo nayo pipe iragiye ngiye gutaxinga all the way kuko ni traffic ni kwimeze zigiye gutaxinga kugira ngo ijye gutangira kuri runway hirya gatoya ntabwo ijya kure cyane kuko ntikeneye runway ndende cyane ni ndege ntoya ariko aragenda agere nka halfway agenda agere nka halfway hanyuma mbibutse ko iriya Zulu Sierra Juliet November ni irimo gutaxinga aha ngaha imbere yacu British yamaze kugera muri parking bay mu kanya barafungura imiryango hanyuma batangiye kudisembakinga
tangira kuvamo aba passager ayiturutse either ni Joburg cyangwa Durban. Ashimire rwemwe mukitabira ibigano byacu mu gifunguru rubuga twahikaze hano. Bibutse ko turi hano iruhande rwa runway Cape Town International Airport. Ya ndege ngiyo nayo kakadege gatoya kamwe kamaze kurendinga mu kanya gashize. Ngako nako nayo ni Piper. Ngiyo. Nayo mira taxinga ni ndege y'abanyeshuri bamwe bakora training y'abapilote mbibutse ko turi ahangaha rero niho turimo kubageza amakuru turi ku kibuga cy'indege cya international kibuga mpuzamahanga cya Cape Town. Ya Piper igiye yamaze kwinjira already iri hafi kwinjira muri runway hari yagiye taking off. It's about to take off igiye kwitegura guhaguruka nayo rekanze tubageza amakuru yayo uko barimo kwitegura kuva ku butaka bajya mu kirere igiye taking off already yamaze kugera muri runway iri inyuma hirya ziriya pila hirya ku ziriya parikingi zo hirya bamaze kwinjira yagezemo ni indege nto ntabwo ukeneye ahantu hanini kuko yari indege nini iragenda ikajya gutangira kumwisho kugira ngo ibashe kubona distance ihagije yo kuroringa no kuroringa speed. Iyi ko ari ntoya yo ntabwo irahagurukira hafi cyane ntabwo iri bu gende all the way kuko nta n'ikintu ipacyuretse abanyeshuri babiri barimo baragendabo utangiye kuroringa utangiye kuroringa hirya ndege ntoya ageze mu kirere already ngiyo bamaze kugenda ndabashimiye rero ko mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu mbibutsa ko mudukurikiye kuri Technical TV hano ndabashimiye mugire umugoroba mwiza naho butaha.